bitwaye intare za Salambwe biyemeje guhatana ndetse no kurwana kugeza ku munota wa nyuma. Abangabani batinya urugamba nibatinya n'ingabo za leta ngo zifite ibikoresho bikomeye nafatanya kurwa bayo biyemeje guhangana na leta yabo kugeza bahawe uburenganzira bwabo nk'abaturage b'abakongomani. M23 yongeye gutungurana igafata kandi gace muri Kivu Majyaruguru, agace k'ubuzima twa FDLR basa n'abasinyiye FDLR inyubako. Tariki 8 z'ukwezi kwa gatatu 2024 wari umunsi mpuzamahanga uhari w'abagore muri Kivu Majyaruguru. Uwo munsi nawo warizihijwe cyane. Ibice 23 igenzura abagore bagaragaje ibyishimo bishimira cyane yuko babohowe. Umujyi mu bindi bice bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abagore bagaragaje kwigaragambya gukomeye bamagana ibyo bakomeje gukorerwa kutagwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, basaba amahanga kubyitaho ndetse no kubafasha gukemura ibibazo bafite by'umutekano muke. Byinshi biri kuvuga kutagwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndabikubwira muri aka kanya. Ndaguhaye ikaze kandi ntangiriro z'icyumweru nziza. Ikaze kuri mwese. Hagati mu rugamba harimo guhangana gukomeye ndetse 23 isa n'igaragaza imbaraga zirengeje z'uruhande bahanganye arwo ruhande rwa leta Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. M23 yakomeje kugenda isaba amahanga gusa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwemera kujya kumeza ibiganiro n'uyu mutwe kugira ngo ibibazo by'umutekano biri mu rasiza bwa Kongo bikemuke. Nyamara uyu mutwe nawo wakomeje gutera agati mu ryinyo kuba kutakigera wemera kujya kumeza ibiganiro na ndavuga leta ya Kongo yavuze ko itazigera igiye kubimeza ibiganiro na 23 bitewe n'uko ngo ari umutwe w'iterabwoba ufashwe n'amahanga bashinja kuba nyine ngo wafashwe n'u Rwanda bahisemo ngo inzira y'intambara ngo nizatuma babona amahoro n'umutekano birambye n'ibyo kujya kumeza ibiganiro na 23 byo ngo ni bidashoboka. Ubona bashobora kugana na 23 ku kiguzi cyose byasaba. Uyu mutwe keretse gusura mutse ngo uvuye mu bice byose wafashe maze bagahitamo icyo bagomba kugukorera ariko usize mu buzima busanzwe cyangwa se bagahitamo gufata ibice runaka karimo babajyana nk'uko bateguye inkambi ya Kindu bagomba kubanyuzamo maze bakazajyana mu buzima busanzwe n'ibyo kugana na 23 byo barabyanze. Indwano rero yabaye 23 nanone kwa gatanu yigaruriye agace ka Rwindi ko mu gitwari ya Rucuru, agace kari kamaze igihe kirekire cyane karahindutse amatwere mutwe ya FDLR. Amakuru avuga ko nta mirwano yigeze ibera muri aka gace gaherereye muri parike y'igihugu ya Virunga, ahubwo ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Congo ryumvise 23 ikagezemo zigahitamo gukizwa n'amaguru. 23 kuva ku mugoroba wa gatanu niyo yagenzuraga ibice bya gisirikari bigaherereyemo ndetse na sitasiyo y'ikigo cya Congo gishinzwe kurengera ibinyabuzima ACCN. Bivuga ko ingabo za leta ya Congo nyuma yo kuva muri Rwindi zese zihungira ikanyabayonga. Usibye Rwindi yo muri kitwari ya Rucuru yigaruriye na 23, Radio Okapi yatangaje ko uyu mutwe wanigaruriye uduce twa Kashunga na Misinga biherereye ku birometero bibarirwa mu 10 uvuye mu Eso. Nyuma y'imirwano ikomeye yasakiranije ingabo za leta mu gitondo cyo ku wa gatanu kugeza ubwo babambuye ibyo bice byose, ingabo za leta ya Kongo zigakizwa n'amaguru zigahunga zikava ku rugamba. 23 ikagenda yigarurira ibyo bice ndetse ikabicungira umutekano. Umutwe wavuze yuko uzigira utazigira na rimwe nambika intwaro hasi ngo ureke kurengera ubuzima bwa sivile baburiye mu kaga bitewe no kutitabwaho na leta yabo. 23 bivuga ko ikoresha tekinike nyinshi zirimo no kugadwa na matsinda mato mato bituma leta ya Kongo guhangana na 23 biyinanira. Ingabo za Kongo zikananirwa guhangana na 23 ahubwo bakagenda bakizwa n'amaguru. Icyakomeje gutungurana cyane kigatungurana na benshi ni uburyo igisirikare cy'igihugu nka Repubulika ya Kongo gifite n'ibikoresho bikomeye ndetse gifite n'abaterankunga bakomeye cyane nk'Uburusiya cyagiye kinanirwa guhangana na 23 bikarangira 23 igiye ibakubita inshuro maze bagahunga urugamba bakirukanka bagata ibirindiro 23 ikagira ikagenda ibyigarurira. Umunsi ku wundi kugeza ubwo 23 isa naho imaze gufata Kivu Majyaruguru yose ari igenzura ibikorerwa muri Kivu Majyaruguru. Nyuma leta ya Kongo yo ivuga ko itazigera yemera 23 kugera Igoma, ariko benshi bareba bagasanga nta gisigaye kujya 23 yisanga Igoma bitewe n'uko ibice byinshi n'ubundi ari ibigenzura. Ahabaye gufatwa na 23
amazi iminsi 2023 nubundi abaturage bamwe barishimira kwa barabohowe ibirori bidasanzwe by'umunsi w'abari n'abategarwe gori wijijwe ku stade yitirwe umwami Ndeze irucuru umunyamakuru wari kiwanja yavuze ko akanyamuneza kari kose mu bari n'abategarugori bari mu ture tugenzurwa na 2023 mpango waranzwe n'imbyino imyivugo ndetse n'ubuhamya bwatanzwe nabo bateragarugori bashimangira ko 2023 ari umutwe barokoye uba barageze muri rucuru baratumye amahoro ahagaruka umwe mu bagore bitabiriye ibirori witwa Nyirazuba yabwiye ibinyamakuru ati muri rucuro ni paradizo kuva 2023 yahagera nta mugore ugifatwa ku ngufu cyangwa ngahohoterwe n'umugabo ndetse nta wamburuya ibyo afite bariyeri ze faire des FDL na Nyatura twara zirihutse Madame Nyirazuba yatanze ubutumwa asaba n'abagenzi babo bakongomani bahungiye mu nkambi ya Burengo n'ahandi ko batahuka kuko ngo mu karere kabo ari amahoro asagamba ibirori byitabiriwe kandi n'abayobozi batandukanye barimo Bwana Lawrence Kanyuka umuvugizi wa FC 2023 Lieutenant Colonel Gulingoma n'abandi bayobozi b'inzego zibanze muri ako gace bashyizweho na 2023 mu gihe abagore bo muri rucuro bari mu birori mu mujyi wa Goma naho hari bisa n'ibyabaye nk'ibi ngiye bari ko by'imyigaragambyo abaturage bamagana ibyo bakorerwa abagore bo mu mujyi wa Goma bamaganaga ihohoterwa akomeje gukorerwa ndetse no kuba badafite ukwishyura ukizana abagore mu mujyi wa Bandundu mu nacyo ya Kwilu nabo bamaganye umutekano muke bavuga ko watewe n'inyeshyamba za 2023 n'imitwe itwaje intwaro ikomoka muri Congo ndetse n'amahanga ikorera muri sezo ga Congo ariko kandi n'inyeshyamba za Mobondo zo mu gace ka Banduru babivuze mu rugendo rwateguwe kwa munane werurwe mu rwego rwo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umugore bwo kwifatanya n'abavandimwe babo bahohotewe bitewe n'umutekano muke binyuze mu rugendo bahagaragarije impuhwe abahohotewe amahano bavuga ko yakozwe nabo bise abanzi b'amahoro muri sezo bw'igihugu cyabo no mu gace ka Bandundu abagore basabye ko ibihugu byinshi byemera gukurikiza inzira yo gukoresha umutekano kamere wa Congo hakurikijwe inyandiko zeme n'amategeko uko bavuga ko umutekano muke uturuka kubifuza gusahura icyo gihugu basabye ko inzego z'ubuyobozi zashyira imbere inyungu z'igihugu mbere gushyira umukono ku masezerano cyangwa se raporo yari yo yose bitewe n'uko ngo hagiye amahanga batifuriza ikintu na kimwe cyiza Congo usibye yabikindi gukinagaza Congo ndetse gukomeza guyiha umutekano muke kugira ngo akomeze gusahura mu nduru Congo ifite amabuye y'agaciro menshi ngo yaba ariyo ndiri cyangwa se ariyo mpamvu y'umutekano muke muri iki gihugu nawe niko bibona ndagushimiye wakoze kubana natwe shalom